akazi keza kandi nawe bwana munyamakuru sawa meze yego nabo aje wavukiyeho we aho mvuka ni Kacyiru yego ukabahe nkabaho bita Kagugu ugakorera he nkakora mu nkunda mahoro ugatemberera he ngakutemberera Nyabugogo koko ubwo ngubwo mu nkunda mahoro na Nyabugogo biratandukanye hari uko wumva mu nkunda mahoro Nyabugogo kwa Mutangana ukumva ku Muhima ukumva mu mujyi yego ubwo ni inzira zitandukanye ubwo wavukiye harya Kacyiru Kagugu ari naho ntuye ubu ngubu yego nkakora mu nkunda mahoro Nyabugogo aho hatanu hagiye hari amavoma zitandukanye izo muvoma nizituma mbaho uri umuntu w'umugabo Imana iguha umugisha Imana kandi iguha nawe byose ujye uhaha uronke ikibi nakanwa ishyari ryaruse ishyano ryacitse umurizo thank you cyane ayo magambo ndayakunda cyane kubumva bakumva batumva